Namwe murakagira amata na gitereka. Ni muri kureba hano imbere yanyu rero, iwacu ni Muhanga, havuka ibihangange mu kubaha Imana, ntawaduhangara. Uruhanga mureba rwarahatanye kwa Rudahigwa, Rudahigwa abonye ko mbahiga ama inkoni y'ubushumba. Ndi kumwe n'uwo tuzifatanya kuzishora, aze kunkundira, aze kumpa ikaze mu gitaramo kwa data, maze naza kumpa ikaze nanjye ndaza kujyaho nanzika amazina yazo, amazina yayo sinyazi. Yego, mwaramutse mwamfura mwe. Muzamure ibiganza tubanze twizerane nimba mwizeye. Yego, murakoze. Namwe muzamure ibiganza tubanze twizerane. Ye, murakoze. Njye mureba ahangaha rero, nagira umugisha ninjye mutahira wakira izakobo. None rero njye mureba ahangaha, nimuze guterwa ubwoba n'igihagararo cyanjye ndisegureho. Njye nabyirutse nzi ubwenge, nakuriye mu nda ya mama. Nabyirutse nzi ubwenge rero, ngira uko bavuga ngo umugabo utagiye ikivuga arwana icyicaro. Ubu nanjye ndi umugabo ku giti cye cyanjye. Abagabo muri ahangaha muzamure ibiganza twizirane. Nuko nuko. Abagabo muzamure. Nuko nuko. Abagabo muzamure ibiganza twizirane. Nuko nuko. Yego, murakoze. Ubu nanjye ndi umugabo ku giti cyanjye, ubu ndi umugabo mwene wanyu. Ariko nimuze kugira ngo ni ukubatenguha. Njye ndi umugabo utagira inzu, nta mugabo utagira ikibanza, nta mugabo ugitaha kwa nyina. Yesu angiriye neza, ndi umugabo ugira amagambo. Aleluya. Nuko nuko. Yego, maze rero wamfura we, ikaze urayihabwa, muzize kwanzikana n'amahamba. Muze kunkundira, data yarambwiye ngo ninjya gutarama nzabanze nivuga aho nturuka, hatazagira utaha atazi iyo nakomotse. Ubu mundeba, data yarandebye ambonye amasoso, abona nyarusha musinga, abona nkaho Nyagasani yansuye nkivuka. Andebye uruhanga abona n'uruhemure, aravuga ati: "Mwana wanjye, nkwise inkuru nziza, inkuru nziza ubwo bitashye ku musozi wacu." Arongera arareba, arangije aravuga ati: "Nkwise Onezime, nka Onezime washingira ushingiro no rwatera rwatera no mafine mafine no nkuru nziza nkuru nziza no nkomeje no gihanga gihanga wanze inka n'ingoma ikibuga cyagendesha tishoka bagasamara ndibishyika bishyika umutware ku mutima n'inyenyeri yasumbye inkiko nka barusarikana mbirigi rwasana yahunga umushinyi itamitse na mutima yanjye n'urukara umuheto wa nyine wasanga nasananiranye nkaba nisasira musenyi nkiyorosa muvamo nkabashema ry'abashaka mu mushika mutagira impundu bakaba yagise cyaradamaraye. Iwacu ni icyeza cyera kitagira kurumbya, hakaba shurishuri ibyiza. Iyo tuguhaye ikaze tuguha n'ikaze. Nuko nareshyaga ngaho, munkundire muzi ibiganza maze bimetamire. Maze rero data ubundi bamaye umwanya muri iyi mbuga ngari yo mu muryango, mubwira amazina yazo, amaziriri yayo sinyazi, maze ubundi twanzike tugira duti: "Iwacu tugira inka, iwacu tugira inka bita Ngabo. Narayibajije nti bababajwe n'iki mbe Ngabo yera umubiri ngwiti? Narabajwe na midari ndi umushumba beza ruhimbi. Humura mama, nza kuragira ngo nza kuragira mu gacyamo, maze ukuntu cyamuri ibintu nkuragire mu mpinga, maze ukuntu ushira agahinda cyane inka cyanjyana ishavu umukobwa cyane na mama wanjye riza. Indindi y'indengabaganizi yarengeye abari ku rugendo, indindi y'indengabaganizi yarangiye abari ku rugendo, yanze abatukira batongana ngo ntibaturana, yanze kwambukira ku cyambu cya Nyaruteja ngo abakobwa b'umusumba barayikeneye, bayisumije bayisomesha amazi yanga kuyasoma ngo itazarwara umusunge kandi yari kuzabangurizwa ati nduki wangeriwe." Iye, nkundira nkubwiriza iwacu we, zanga batatira batongana ngo ntibatura. Hari zikamirwa abakobwa zikabarinda kugugumira, hari zikamirwa abakecuru zikabarinda ibinkanyari, hari izikamirwa abasaza zikabarinda gususumira, hari izikamirwa abasore zikabarinda kugumira, dore ko nta mugabo ugugumira, kirazira. Bazira kwita ibisizi Imana y'ibanza igatabarana ingoma zica abanzi, zikaremya abagabo, zikaremereza abari ku ruhimbi. Muzaza kuryamira ikibero batazibonamo ikibero kidatereka mu mwambara ngo zica abanzi, zikaremya abagabo, zikaremereza abari ku ruhimbi. Iye iye iye. Icumitisha amatwi amahembe agakeba n'imanzi, icumitisha amatwi amahembe agakeba n'imanzi, yanze kunyura ingerera mu cyamu ngo kirazira, ngo bambariye bambeshyera ngo umunara w'Ikabgayi uba muremure, ngo yikojeje mu mitana yiyereka abatanazi, zirawutaruka abagore n'abana batangiye kuyigabagabana, baburaniza umutaka nitwikirira umutavu, baburaniza umutaka nitwikirira umutavu, ejo uzakobwe mukobwa jana umurampamagare bahanya n'ingoga ibisome ku mazi. Cyama inka cyanjya, icyama umukobwa, cyama umugeni. Ndababwira inka mama, inka atari kurekera. Ngo mbese nisindagiza abasaza bagasangira nta busambo. Ngo mbe bugondo bwiragira bukicyura, bwagera mu marembo bukavumera, bukitaba injishi n'inkongoro. Ngo urampamagarire Rwema rw'Inyamirere ntigira amerwe, izo ni iz'iwacu wangeriwe. Ngo Rwema rw'Inyamirere ntigira amerwe, iza kugira amerwe iba yarariye abagenzi, ikamirwa abasaza ikabarinda ubusambo, yakamirwa abakobwa ikababuza kugumirwa, yakamirwa abari bagakurana itoto. Muramukorakora ushaka wamukoye ejo mu gitondo. Namwe bakobwa, nimugire impungenge, zanyu ntizariwe, ziracyari mu rwuri. Igihe nikigera namwe muzakobwa. Ati ngo kiwangeriwe. Ngo nirikirwa ndeba nigutinye kuvugiza imbere n'uzamuzima yamushyira icumu. Aho ngo zirimo n'inyerarubanza bageze ngo bageze bakubwiye ngo nziza uyagira imanza uzabukaraga bigenda ugumirize wirorere ikirere Kigali kabiri ikirezi cyo mu mazi yamunanira ngo ngeze hagati urwagitwa n'amahembe umwana wa sena cyo mu muhozi ndakubaza nirikirwa ndeba unyurwa n'icyama nka cyame n'icyama nka ngo nakungura icyama mugeni cyanjye nerega icyama boga cyama. Guma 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 guma. Uzihakandagira imivi igatemba ibiti bigatutubika n'imyuka biri koza umutwe, uzica abanzi zikamya bugozi bari ku ruhimbi, zanze gukama n'abana zagomba abagabo, izanga batatira batongana burya ntibaturana. Yewe urarata iki wa mutahira? Maze rero datuze kunyemerera, Rudahigwa yabonye ko muhiga ibiganza byagabanye ibwanacyambwe, abatabazi ni kwa Nyaruzi kwa Nyagakecuru hafi y'izaza ku bemeramana, ndavuga abakatolike. Unyemerere dawe, kora muri ibi biganza ntazaganzwa n'ibibi byose. Maze ndi umuhanga muri ibi bya gihanga, uruhanga rwanjye nubwo ureba ari ruto rwujemo ubuhanga, urumpera umugisha ntazongera konesha ukundi. Ariko icyo nakubwira rero dawe, uruhanga rwawe narubonye mbona rwujemo ubuhanga, kandi nawe naje gusanga uri umuhanga havuka ibihangange mu kubaha Imana. Unyemerere wakirane yombi inkuyo. Icyo nakubwira ko iyo nkuyo wakiye igizwe n'ibyatsi bibiri, harimo umuhurura n'umukomeza, harimo umukonde. Maze umuhurura naje kureba mbona abakobwa murabafite, kandi nanjye undeba nubwo uruhanga ruruhemuye ndacyari umusore, ubutaha tuzagaruka. Uwo niwe mugarura uri muri iyo nkuyo. Ikindi nakubwira ni umukomeza, umukobwa mwaduhaye dore ni mutemba cyo ni mwariyeho nta n'icyo mwaye. Nagumye kumureba, nari kurebana na mukuru wanjye, mbabonamo akana mu jisho. Harimo fisi na fite, harimo Korode na Korodine, nibashaka bazibyariye Jacques na Jacqueline ntacyo bitwaye. Ariko unyemerere ikembo yanjye nayo yemera umugisha ntazongera konesha ukundi. Nuko maze nzisubire mu nzira. Ariko icyo nakubwira rero dawe, buriya abashumba tujya tugira umuco wo gukubagana. Data yarandebye arambwira ati aho uzagera ukahishimira. Maze Bibiliya itubwira yuko ngo Abayisiraheli bari kwambuka inyota yarabishe, babaza Mose, bamaza ngo nicyo ufite mu ntoki? Arasubiza ati mfite inkoni. Ayikubita ku rutare, amazi araza, baranywa bashira inyota. Nanjye reka nkore ubwo bufindo, ninyarambika ku ruhimbi kwa data, nawe araza kundebera icyo nashyira imbere y'imbavu, wenda nashira inyota. Nimara gushira inyota ndasubira kwa dawe wantumye, mubwire yuko mwanyakiranye ubwuzu n'urugwiro. Nuko urakoze cyane, undebeye icyansi gikwiye. Ndabona bwa bufindo bukora, n'ubutaha nzabukora. Ariko buriya data amaze kungabira yarambwiye ati nawe nujya bakakugabira ntuzaze. Buriya abashumba tujya tugira umuco wo gutongana, twanatongana tugatukana, ariko ntuze kugira ngo ngiye kugutuka. Buriya naje kureba nikoreyemo nkajyana iki cyangwa neza, ariko maze kwibuka yuko data yangabiye nkamukorera mu biganza, akaba ariwe nkomoraho uyu muco, naze kuvuga ati iki nticyaduteranya kandi wampaye icyansi gisa nk'utwatsi twazo, reka nisurire kwa dawe wanyu. Maze rero dawe, inka twaje tuzanye bazishimye kandi bazikunze. Barambwiye ngo ndi umuhanga, ngo nturuke imuhanga avuge ihanganye mu kubaha Imana, kandi koko nyemerera umurere muri ibi biganza ntazaganzwa n'ibibi byose. Maze buriya uru ruhanga rwujemo ubuhanga, urumpera umugisha kugira ngo ntazongera konja ukundi. Ntururebe ngo rwatuturukanye cyangwa urebe ibitugu byahitanye ugira ngo ni uguheka imitobe, ahubwo ni ukubera guheka imitavu. Maze unyemerere iyi nguhaye igizwe n'ibyatsi bibiri. Nakubonye ngo uri umuhanga, twakomeje gutarama, agati karaturika akandi karamera paka kugera mu gatondo. Twatangiye igitaramo izuba riri kurasira mu mpingane ya Cyeza, none riri kurengera mu mpingane ya Muhanga. Unyemerere nkubwire nawe ibiri muri iyo nkuyo. Iyo nkuyo igizwe n'ibyatsi bibiri, harimo umugarura. Hakabamo n'umukundi umugarura. Bari abasore ngo basengere ubutaha muzagaruke, ngo ni nayo mpamvu mwagiye kubona mukabona babahaye abari bazira umwaga batagize n'icyo batwaye. Buriya 32 nagumye kubitegereza, mbona yose barimo bayagaragaza yose uko yakabaye, batangiye gusekamo bwabushagarira babwumvishe. Ikindi, umukunde ngo umukobwa babahaye muzamukunde uko ari, uko ari ni uko nguko, uko ari uko guhagije. Mukuru wanjye, ikimenyimenyi mukuru wanjye, twaje isaha yo guseka ari saa 10, none yatangiye guseka isaha tutari twayisesekaraho. Ikimenyimenyi rwose, umurebye ku maso arasa nkaho Nyagasani yamusuye uyu munsi. Maze rero dawe wese, nakwirirwa nkubwira icyo gukora, urakizi, nakuriye mu biganza byawe, imfura na se barangana. Gira icyo ndebera nigendere. Nuko ndabona umpaye agasa nk'amata, uriya nawe yampaye agasa nk'utwatsi twazo, kandi byose bamwe bavuga ko cyakana kanyota ari bene mugabo umwe, ngo yishyize hamwe bica umuntu. Nanjye ntacyo, ubwo gasa nk'utwatsi twazo, akandi kakaba gasa nk'amata, ndabivanga, ntacyo bitwaye. Nuko murakoze. Yego, kandi data iyo dukora mu gihumbi simbanganwa n'abakobwa tunabatsinze ku rugamba. Igitaramo cyari matizimere kumwe na Nyarwa banze n'intwari atazigunga sindamirwa ku rugamba n'abasore b'inkora busa. Nuko data wegereje umushimire. Yego, twamenye amakuru y'uko izo mwakore twazishimye, kandi bidatinze mwatwumye n'umugeni. Igicaniro kingana kikazime, kandi irembo ryanyu rigiye riturukemo abasore beza. Yego, mushumba mwiza, ujya ahantu mukore mu ruhanga, hanyuma nguheshe umugisha. Ndabona duhaye inkuyo irimo urucaca, inka ntizigacika iwacu. Yego, urakoze. Hakabamo n'umugarura ngo tuzagaruke muri uriya muryango kuhakura umukobwa. No. Rero urakoze cyane, akira naka ugenda ugasoma. Data nkunda kankunda kame icyo nshaka, muhuze ibiganza bime kuganza. Yego, kandi data, ibitugu byikoreye imitavu n'ibikikorera inzoga, waza kuma umwari ufite taille nziza ari waza nshyitsi kwa data. Dore ko yaje abashumba, ndabizi n'ubundi bagana ku Witwa Teta, witwa Soso, ntwaza ngeze kwa data ngende nishongora. Yego data, nyise neza nyita uwo nakunze, n'uwo nakunze barandirwa mu gitaramo, sinatira abatambyi, ndi umugisha wuje ubugwaneza ngo rutabwiza ibigwaniro byanjye n'ingero urugero rw'ibigwi byiza, ngo baratira imihigo rwamwiza, barata imihigo rwema rwuje ubwako natamye na ruguru ngira ngo amen. Okay. Warakoze mubyeyi, wanoje gitore, ngaho nzajya ntaramana, nzajya bakora ikimenyetso nk'uko ingabo iyo zigiye gutabara zigatabarukana intsinzi ziragabana. Ngiki ikimenyetso kigaragaza ko ndi umutaramyi mwiza. Wampaye amashyi ebyiri. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane rwose ku Mana. Yego data mubyeyi, mbonye batishimye, bagira ngo ni inkwano nkuzaniye, basekera ubereke ko ari ishimwe. Yego mubyeyi mwiza, rero ndagushima, naza kukwegera nkorere muri uruhanga ruharaza uranga n'ingenye buranga burangaza, umuheshe umugisha. Yego, kandi unkorere kuri iyi nkoni kugira ngo inka nzayirageze itazarwara uburenge. Urakoze, urakabyara. Rero ugira uko ungenza. Yego mutemba nshyushyu kandi mazi nshyitse mu rwuri. Rero babyeyi, inshuti z'umuryango, bashyitsi bahire, njye ndi mu bantu bizihirwa cyane. Rero muri iki gitaramo nizihiwe. Kansabe sura y'iterambere, ubukungu bw'amahoro, akaba mutabazi utabasha kwanga mu Rwanda, igira hejuru di. Nibagejuru rwose. Yego, urakoze kunyemerera. Njyewe buriya nizihiwe muri iki gitaramo, nizihiwe none kubwo kwizihirwa kwanjye muhaye inka. Nuko. Kumudakoma amashyi se murabona itazataha? Yego murakoze, baranengushye, iyicarire inka ndayiguhaye, ndi kubitekereza ariko uzayibona bigoranye. Urakoze. Nuko barakoze cyane.